iyo hari ibibazo byugarije abantu cyangwa byugarije igihugu niho umenyera intambwe abantu bateye mu kubaka cyangwa kwiyubaka niho umenyera za mfura navugaga imfura ntihunga imfura no mu bibazo ntihemuka buri muntu wese aho ava akagera ku isi afite ubuzima bwe ntabwo wabaho ubuzima bwawe ngo nurangize uvuge ngo ndabaho n'ubwundi imyaka yawe niba ari 60 cyangwa 70 ngo uvuge ngo ndongeraho 70 yundi nyimubereho ngo bishoboke iyo wiyubashye ukubaha n'abandi n'abandi barakubaha rubyiruko dukora uko dushoboye kugira ngo mubone uko mwiga mujye mwiga mutekereza guhanga umurimo kurusha kugenda ugira uwo wishyuza ko agomba kuguha umurimo niko bikwiriye kumera mu mitekerereze ntabwo bivuze ngo ntuzashaka umurimo ntabwo ari cyo mvuga ariko niyo washaka umurimo utekereza uburyo bwo guhanga umurimo nibyo byiza ufite ubwenge nk'abandi bantu ufite amaboko nk'abandi bantu ariko noneho turusha abantu bose umutungo ariko kubera ko hari icyo tubuze bya bindi navugaga by'imitekerereze bya politiki mbi uwo mutungo wacu ukiza abandi bantu bakongera bakagaruka bakadutunga ndetse bakagukubitira kugutunga cyangwa se the other way around bakagutungira kugukubita bose ahantu twahoze mu gitondo nahoze Oxford University nari nagiye kuvugayo ngiye kujyayo nsanga abanyafurika bari aho first of all there is a problem those fellows urabareba First of all, bamwe ikibabesheje hano ni cyatumye bajya hariya ku muhanda ngo kwigaragambya muzi byo kwigaragambya ngo barigaragambya kuri jyewe cyangwa ku Rwanda icya mbere bafite amagi baterana ariko barayakeneye bakwiye kuba Those fellows are starving. If you were to ask them, umuntu ajya kubabaza uti mwaje hano mute cyangwa uti ukora he biragoye kugira ngo bagusobanure ukomeza umutsi murabizi ukomeza umutsi ugashinga iryinyo kurindi eh
ukareba aho wikinga, you take cover. Inkuba zigakubita, imiyaga igahuhika, bigahita, warangiza ukaza ugatoragura ibyatsi, kongera ukabyubaka ukabishyira hamwe. Ugakomeza. Mu bihe byashize, haje imiyaga, haza inkuba zirakubita, haza ibintu. Abanyarwanda barafatana, barikomeza, banga guhungabana, imiyaga irahita iragenda. Ariko ubwo rero buri mwaka turangije, buri kibazo turenze, kijye kituviramo isomo. Ariko sha, uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya ubu maze muri telefone. Mwese muvuga mufite ayahe makuru da? Reka mbabwire, ntimufite internet? Nimusure Insinzi TV, musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungure ubumenyi. Nimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. Insinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuha. Muraho cyane. Ambasada yabitinye. Yabanje aravuga ngo imfura arabisimbuka ati ntore. Ariko nyamara muri imfura. Muraho cyane. Mwicare tuganire. Banyarwanda muri hano, inshuti z'u Rwanda, dufite inshuti nyinshi, inshuti urebye zirangana n'Abanyarwanda bari hano. Turabashimira cyane kuba inshuti z'u Rwanda, abo nabo ni imfura. Rero nishimiye cyane uyu mwanya kugira ngo tugire Rwanda Day, umunsi twahariye ikiganiro cy'Abanyarwanda ku Rwanda, kandi icyo kiganiro gikubiyemo uko nibwira ingingo nyinshi zatuma u Rwanda n'Abanyarwanda dukomeza gutera imbere. Mwakoze cyane rero kubibonera umwanya no kwivuna aho mwavuye hose, ndetse n'ibyo mwanyuzemo byose no gutegereza kugeza isaha. Yavuzwe mwanya washize umuco wa Rwanda Day, guhura n'Abanyarwanda kugira ngo tuganire. Twagiye duhurira ahantu henshi kandi Abanyarwanda bakaza ari benshi, ndetse byagiye bigaragaza ko Abanyarwanda bahawe amahirwe, hari byinshi bashobora kugeraho, kandi byagiye bituruka mu kwitabira
uwo munsi ariko si umunsi gusa ni ukwitabira ubufatanye gushyira hamwe gutekereza igihugu cyacu no kugikunda no kunda ibyo ari byo byose byakubaka igihugu cyacu buri kintu cyose kigira impamvu icyo nabitiye imfura bifite ishingiro ntabwo nirwa njya kure ibindi nabyo murabizi ntabwo ndi busubire mu mateka yose ariko reka mpere ku mateka y'ejo bundi dusanzwe duhura twaganira tukavuga byinshi byubaka igihugu ndetse tukajya inama tukagira n'imigambi duhuriyeho yo kubaka ariko birya byose ubimenya neza mu bibazo iyo hari ibibazo byugarije abantu cyangwa byugarije igihugu niho umenyera intambwe abantu bateye mu kubaka cyangwa kwiyubaka niho umenyera za mfura navugaga imfura ntihunga imfura no mu bibazo ntihemuka murabizi umwaka ushize mwaka w'2012 igihugu cyacu cyagize gishya gihangana n'ibibazo bitagiturutseho igihugu cyitirirwa ibibazo bikomoka ahandi by'ahandi ibibazo isi irazi bidushyira ku mugongo turabyikorera turabiheka uko guheka ibyo bibazo twarabihekeshejwe kubera ko byari biremereye ubundi abakwiye kuba babikemura ba nyirabyo cyangwa se abitwa ko bafasha ba nyirabyo kugira ngo bikemure twebwe nk'igihugu cy'u Rwanda nk'ibindi bihugu ibyo ari byo byose dufite ibibazo byacu tugomba guhangana nabyo tutakwitirira undi tukishakamo igisubizo twebwe ubwacu tukabikemura ariko kutwikoreza ibibazo by'abandi ntabwo ari byo usibye kutwikoreza ibibazo by'abandi bitari byo tutazanemera buri muntu buri gihugu buri bantu b'igihugu bagira ubuzima bwabo bagomba kubaho ntawatuberaho ubuzima bwacu ubuzima bwacu nitwe tugomba kububa ubuzima bwacu ni ubwacu icyo nshaka kuvuga ni iki buri muntu wese aho ava akagera ku isi afite ubuzima bwe ntabwo wabaho ubuzima bwawe ngo nurangize uvuge ngo ndabaho n'ubwundi imyaka yawe niba ari 60 cyangwa 70 ngo uvuge ngo ndongeraho 70 yundi nyimubereho ngo bishoboke icyo nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo ntabwo wabaho ukubayeho
ngo nurangiza uzu ntege cyuko ngomba kubaho. Icyo ntabwo ari ikibazo cy'u Rwanda gusa, ni ikibazo dusangiye n'abandi Banyafurika. Ariko kubera twebwe u Rwanda ibibazo tunyuze mu by'amateka yacu, twize isomo ritubwira ngo buri muntu wese akwiriye kubaho ubuzima bwe. Buri muntu wese akwiriye kwigira akigenera. Ibyo ntabwo tubisangiye n'Abanyafurika bandi nk'ikibazo, dukwiriye no kubisangira n'Abanyafurika bandi nk'igisubizo. Bityo rero umwaka ushize isi yose yaduteraniyeho, rega murabikurikirana no mu binyamakuru. Hari abanyamakuru, hari abayobozi b'ibihugu bandi, hari abayobozi b'imiryango mpuzamahanga baragambana bavuga ko bagomba guhagurukira u Rwanda. Ariko kera najyaga nibwira kandi ubundi ku ruhande rumwe uko ushatse kubereba niko bivuze, ubundi u Rwanda ni ruto. Ariko uwo munsi namenye ko u Rwanda atari ruto. Aho abantu bose baruhagurukiye bakarushakaho umugabane bivuze ko atari ruto. Impamvu atari ruto si ikindi, ni abantu. Abantu imwe bw'Abanyarwanda ntabwo ari ubugari bw'igihugu, ni abantu. Abantu bagira ibibazo bakabyemera, bakemera guhangana nabyo, ntibabyitirira abandi. Ikibazo ufite iyo ukigize icyawe ukemera guhangana nacyo uragikemura. Ibibazo u Rwanda twagize twabigize ibyacu, amateka yaduteye ibibazo byacu, n'amateka yacu n'ibibazo byacu. Ibisubizo nitwe bigomba kuvamo. Ibisubizo bishingira ku kwiha agaciro. Mujya mwumva ikintu cy'agaciro buri munsi. Agaciro, kwiha agaciro, nta wundi waguha agaciro. Iyo wiyubashye ukubaha n'abandi, n'abandi barakubaha. Iyo wiyandaritse uba wimye agaciro, nta wundi ukaguha. Bya bindi batugemurira bakaduha imfashanyo bakadutera inkunga, ntawe ugutera inkunga y'agaciro. Ntawe ugutera inkunga y'agaciro ubaho, ntibibaho. Buri wese arakiha.
Ni naho haviriyemo mu gukemura icyo kibazo navugaga cy'umwaka ushize. Abanyarwanda mu gihugu ababa hanze mwebwe benshi muri hano inshuti z'u Rwanda abantu bashyize hamwe no mu bibazo baregerana bajya hamwe baravuga ngo reka duhangane n'ibi bibazo ndetse icyabi ikimenyimenye haza kuza igitekerezo kivuga ngo ariko mureke kubera ko mu byo dukeneye kandi mu bibazo duhura nabyo harimo ibura ry'uburyo bwo gukoresha ku bintu bimwe na bimwe kubera icyo gihe abaduteraga inkunga barayihagaritse turavuga ngo reka dushyireho ikigega fund y'agaciro fund abanyarwanda barabyitabira rugikubita bare wabona ahantu ubwira abantu tureka dushyireho ikigega hari umuntu wabivuze neza ejo bundi hari ahantu nari mu nama muri Amerika umuntu w'umunyamerika umwe aravuga ati ariko ati mureke mbabwire ibintu by'u Rwanda ukuntu ari amayobera ati leta abayobozi b'u Rwanda tibabwiye abaturage ngo nimuzane amafaranga tuyashyira hamwe hanyuma tuzashaka uburyo tuyabyaza umusaruro wo kudufasha gukemura ibindi bibazo ati abanyarwanda bose bariruka bagenda bayatanga ati nta hantu biraba ku isi aho ushobora kubwira umuntu ngo zana amafaranga tuyashyire hamwe hanyuma dushakisha uburyo twayakoresha ati agahera ko yavana mu mufuka ko yaguhaka ati abantu bose bakayatanga ati nta hantu byaba ati ariko icyo bivuze ati ni icyizere ati ni icyizere abanyarwanda bafitiye abayobozi babo ati ni icyizere abanyarwanda bifitiye mu buryo bwo guhangana n'ibibazo byabo ariko mwari muzi ko sinzi niba n'amezi yarageze mu mezi abiri abantu ubu bazanye amafaranga arenze miliyoni 37 z'amadolari batyo bayazana buri wese afata uzanye make ushoboye kurusha azana menshi uwo mwanya barayatanga bamaze kugera ararenga 40 barakabaka muri miliyoni 44 z'amadolari abanyarwanda nta nubwo barabaza ngo ariko amafaranga yacu bite barizeye hari umuturage usanzwe wo mu cyaro watanze itungo ryari afite abantu baramubaza batari ko se ko icyo wari ufite ugitanze uzabeshwaho n'iki ati nzabeshwaho n'agaciro nihaye kandi nibyo yarayitanze ariko ariho ntabwo ariho nabi kurusha uko yari ameze ahubwo ariho kumera neza kurusha uko yari ameze ibyo rero
numutima w'u Rwanda mutima w'abanyarwanda nibwo bwa bupfura navuga bupfura bwo kudahemuka kutihemukira cyangwa no kudahemukira nabandi icyo iyo gifite nta mpamvu amajyambere ataboneka niho ashingira amajyambere azaboneka turi mu nzira yayo mu mwaka w'ibihumbi hagati y'ibihumbi bibiri na gatanu na bibiri na cumi na rimwe twavanye miliyoni y'abanyarwanda mu bukene miliyoni imwe y'abanyarwanda ibi ngibi mvuga ntabwo ari ibintu by'amakuru gusa ni ukuri kuko abavuye mu bukene barahagarara imbere yawe akabikubwira akakubwira aho avuye akakubwira aho ari akakwereka ko atakiri umukene bishingiye kuri uko kwiha agaciro abanyarwanda dukwiye kwiha mu kanya ibyo bavugaga by'urubyiruko imirimo uburyo bwo kubona uko wabona amafaranga wakoresha gukora business kugira ngo ushobore kubaho neza ibyo byose birashoboka bishingiye kuri uko kwiha agaciro ndetse muri uko kwiha agaciro nagira ngo nkosore ikibazo gito cyagaragaye ariko ngira ngo Grace yamfashije yagikosoyeho rubyiruko dukora uko dushoboye kugira ngo mubone uko mwiga mujye mwiga mutekereza guhanga umurimo kurusha kugenda ugira uwo wishyuza ko agomba kuguha umurimo niko bikwiriye kumera mu mitekerereze ntabwo bivuze ngo ntuzashaka umurimo ntabwo aricyo mvuga ariko niyo washaka umurimo utekereza uburyo bwo guhanga umurimo nibyo byiza guhanga umurimo rero birabanza bigahera ku mitekerereze byarangiza bikongeraho ubushobozi uba wubatse bunyuze mu kwiga n'ibindi naho ibindi byose byo gushaka uburyo abantu bafite ibitekerezo bashobora guhanga umurimo ukuntu babona amafaranga abafasha guhanga uwo murimo amafaranga agera hakaboneka amafaranga arashaka iteka turayashaka n'ibyo navugaga by'ikigega cy'agaciro ni amafaranga amafaranga yaraboneka ugomba kugira igitekerezo ushingiraho ukoresha aya mafaranga hanyuma noneho n'amafaranga agomba guhoraho uburyo bwo kuyashaka kugira ngo byunganire abafite igitekerezo abafite igikorwa bashobore kugera kuri byinshi kandi iyo bageze kuri byinshi ari benshi bigeza n'igihugu aho gishaka kugera rubyiruko rero amashuri ni uburere cya mbere ni uburere uburere butanga igitekerezo butanga imyifatire butanga n'uburyo bw'imikorere uburere
uburere ndetse nibwo butanga uburyo bwa politiki abantu bagenderaho politiki y'igihugu iyibaye ko abanyagihugu bazicara bagategereza leta cyangwa ndetse bagategereza imana kuzabaha ibyo bifuje biragorana cyangwa bagategereza kwa gusabiriza tumenyere reka mbabwire ukuri muzi nta kwisi nta gihugu nta bantu bafite icyo babagomba nta bafite icyo babagomba je bintera ubwoba birankanga kenshi iyo twishyizemo erega ibibazo biba byinshi natwe twageraho ukabura kugiruka ibi navugaga by'umwaka ushize bahagaritse imfashanyo ku Rwanda erega wabona natwe abanyarwanda natwe twese na perezida ndetse birimo turaho tuvuga ngo baduhagarikiye imfashanyo ngo twarakaye ngo bahagaritse imfashanyo ariko ubundi iyo neza bagerayo kuyiduha iturukaye iva kuki ibihugu bizajya bihora bivana imisoro mu baturage babyo bakagomba kuvanaho umugabane bagomba guha u Rwanda n'abanye banyafurika ndetse byaba bitabonetse tukarakara tugatongana ngo ngo imfashanyo kuki itaje wayikoreye iki se wakoze iki kuki umuturage w'ikindi gihugu agomba gutunga abanyarwanda ariko ni ukubera iki iyo uhinduye imyumvire ukakivanamo icyo gitekerezo mu mutwe ukumva ko ntawe ugufitiye umwenda wo kugutunga icyo gihe ibyo bitekerezo bigomba kugukoresha ibishoboka byose kugira ngo wibesheho kandi kwibeshaho ntabwo ari icyaha ahubwo ubwo navuze ibintangaza bitureba reka mvuge ibintangaza bireba abo ngabo bandi ku bandi bamfashaga iyo mbabwira ngo nimumfashe kuri ubu buryo bimfashe kugera aho nshobora kwifasha bakavuga ngo uyu nguyu yaravuga ibiki ariko ubwo bo baba bahisha iki rero umuntu arakubwira ati rwose warakoze narakuvunnye cyane ariko ndashaka gukora ku buryo nakugabanyiriza guhora umpetse ku mugongo nkubereye umuzigo akavuga ngo komeza wicare ku mugongo ntacyo komeza umbere umuzigo komeza umbere umuzigo irimo iki gihishemo iki umuntu udashaka ni nk'abantu uko babaho ari ibyo bita gucuka ubyara umwana umubyeyi abyara umwana akamwonsa akamuheka ariko bigeraho umwana akura akamucutsa umubyeyi wahora ashaka guheka umwana niyo yakuze agahora ashaka kumwonsa hari ikibazo
agomba kuba hari ikibazo ku mpande zombi. Hari ikibazo ku ruhande rw'umubyeyi wumva ko hora n'umwana iyo yakuze hora muhetse gahora mwonsa. Ariko habaye n'ikindi kibazo cyo wari umwana ukura akarinda umugabo ategereje guhekwa nuko. Ntabwo abantu babaho batyo. Ntabwo u Rwanda rwabaho rutyo. Ntabwo Abanyarwanda babaho batyo. Ntabwo Abanyafurika twabaho dutyo. Kandi Abanyafurika dufite ubwenge nk'abandi bantu, dufite amaboko nk'abandi bantu, ariko noneho turusha abantu bose umutungo. Ariko kubera ko hari icyo tubuze, bya bindi navugaga by'imitekerereze bya politiki mbi, uwo mutungo wacu ukiza abandi bantu bakongera bakagaruka bakadutunga ndetse bakagukubitira kugutunga. Cyangwa se the other way around, bakagutungira kugukubita. Rwose ngira ngo muzi ibintu bya anger management. Hari abantu bashyiriraho nka punching bag, ahubwo ngo igihe wumva umeze neza jya ujya hariyo. Rero ubu twabaye punching bag, warayatonganye n'undi, warakajwe n'ibindi tutanazi, araza akagwa. Ariko se Abanyafurika kuko twaherera he? Banyarwanda muri hano twaherera he? Ahantu twahoze mu gitondo nahoze Oxford University, nari nagiye kuvugayo, ngiye kujyayo nsanga Abanyafurika bari aho. First of all, there is a problem. Those fellows urabareba, first of all, bamwe ikibabesheje hano n'icyatumye bajya hariya ku muhanda ngo kwigaragambya, muzi byo kwigaragambya, ngo barigaragambya kuri jyewe cyangwa ku Rwanda. Icya mbere baraho bafite amagi baterana, ariko barayakeneye, bakwiye kuba ba those fellows are starving. If you were to ask them, umuntu ajya kubabaza uti mwaje hano mute, cyangwa uti ukora he, biragoye kugira ngo bagusobanure. Icya kabiri, barambaza ibibazo bya Kongo. Na reka nkubwire, niyo nza kuba mbizi nabisubiza. Barazira iki kubimbariza hano babimbarije muri Kongo?
Those fellows should be going to resolve their problems in their countries. They don't resolve their problems by throwing around eggs they need to eat. But that shows a whole chain of ideological bankruptcy. From them up to some other place. But Africa will never resolve their problems by this kind of behavior and mentality. They can never solve the problem. Ariko, some people told them a lie that way of behavior is democracy, is freedom, is freedom of being nothing. Freedom of ideological bankruptcy, emptiness. Those who tell you those lies, that behaving like that is a good way of life, they live a better life than that one. So, fellow Rwandans and friends of Rwanda, we Rwandans, if I may speak for many of them, we are determined. We know our problems. We want to own up to those problems. Even through hardships, we will resolve them. We will try and keep trying and work hard. For not doing so, the alternative is many times worse for you and for the kind of life we want to live. So, Banyarwanda rero ngira ngo n'umugani w'Ikinyarwanda murawuzi ngo akimuhana kazi imvura ihise. Reka rero two gutegereza akimuhana. Mwese ndabashimira ibimaze kugerwaho, uko tumaze kugenda twubaka. Aho dushaka kugera haracyari kure, ariko naho tuvuye naho biragaragaza ko hari imbaraga zimaze gushyirwamo zizatugeza n'ahandi twifuza kugera. Igitumye ndaha rero, usibye ko kubashimira, ni ukubakangurira ngo dukomeze umuvuduko tugenderaho mu majyambere yacu, tubane n'inshuti, tubane hagati yacu, dukore cyane ibishoboka byose, twihe agaciro, tugere kuri byinshi nk'ibyo abandi bamaze kugeraho, abandi bamaze kugera kure. Nta mpamvu dukwiye gusigara inyuma.
nta mpamvu twakomeza guhora tuziritswe n'ibintu byatangiye imyaka 50-60 ishize. Ubu isi irihuta muri technology, mu bikorwa bya kijyambere, mu innovation, creativity, the rest, finance and other means, they can always be found. They'll always be available if there is the correct attitude, if there is the correct ideology, if there is hard work and discipline, if there is understanding and owning up to the problem. There is no way we can fail. Well, but some people choose to fail. I just want to say Rwandans should not choose to fail. Yes. So ndangize ubwo turaza komeza kuganira mu bibazo muri bubaze cyangwa ibitekerezo muri butange. Ariko nagira ngo nanone mbashimire, nshimire cyane inshuti z'u Rwanda ziri hano, nshimire n'ibihugu bigenda bifatanya n'u Rwanda, nshimire ariko mbere na mbere mwebwe Abanyarwanda mwatumye ibi byose bishoboka, ni byashatse kubacamo ibice ngo byongere bihungabanye igihugu mukabyanga mugafata n'urunana. Nabwiraga abantu ko abantu baba mu bice bibamo hurricane murayizi, ibintu bimeze na ziriya za tornadoes bita isata n'ibindi, n'imvura nyinshi zirimo imiyaga ziza zigasenya ibintu. Iyo baho ngaho urubako gukomeza ibyo wubaka kugira ngo umuyaga utazaza ukabitwara, ndetse n'abantu bahaba ukomeza umutsi, ukomeza umutsi murabizi, ukomeza umutsi ugashinga iryinyo kurindi ukareba aho wikinga, you take cover. Inkuba zigakubita, imiyaga igahuhika, bigahita, warangiza ukaza ugatoragura ibyatsi kongera ukabyubaka ukabishyira hamwe. Ugakomeza. Mu bihe byashize haje imiyaga, haza inkuba zirakubita, haza ibintu. Abanyarwanda barafatana barikomeza banga guhungabana, imiyaga irahita iragenda. Ariko ubwo rero buri mwaka turangije, buri kibazo turenze kijye kituviramo isomo, sibyo? Mwakoze rero, muhorane Imana. Ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga, reba nk'umwanya ubumaze muri telefone. Mwese muvuga mufite ayahe makuruda, reka mbabwire, ntimufite internet, nimusure Insinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungure ubumenyi. Ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. Insinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuha.